Ubworozi bw'inkoko bwagukura mu bukene bukagushyitsa mu bukire, ariko wabihaye umwanya ukabyitaho, ukiga amasomo ku yandi, cyane ayo tuguhereza hano kwa Cyomoro Vet TV. Biroroshye cyane ni ukuri gukora ibijyanye n'ubwirinzi cyangwa se uburyo wazajya wirinda ukarinda amatungo yawe kurwaragurika ndetse no gusubira inyuma. Ifashisha umunyu gusa n'amazi. Muraho neza, murakomeye bakunzi bacu, bakunzi ba Cyomoro Vet TV, abatwiyumva bo mwese, abakoze subscribe muraho, namwe mugiye kuyikora ari ubwa mbere muraho, turabasabye mva ni muyikore, mukande kuri share, mukande no kuri kukazogera ku buryo video yose dusohoye muzajya muri tayari guhita muyibona. Noneho murangiza mugiye muzikunza mujye mukanda kuri like, mutere comment, inama wifuza ko tukugira uyandike muri comment, ngaruke hano nyibahereze. Mbere yuko rero natangira navuga ni wowe utameze neza, uhumure mu ijuru hari Imana inyuranye ibihe, ishobora byose, Imana ishobora kugukura mu gahinda ikagushyitsa mu munezero, Imana ishobora, irabishoboye byose, Imana yakuvura cyangwa se ikaguhoza n'amarira, ikakuvura indwara zananiranye, ikaguhoza mu marira urarurira wirirwurira. Ibintu birashoboka ko uyu munsi byaba bimeze nabi ariko ejo bikagenda neza. Gira icyizere rero, wikiheba, wikiganyira, kuko Yesu arabishoboye. So twihutishije rero, ndabashimiye ko mukomeje kudushyigikira no kureba video zacu. Ni iby'igiciro gikomeye cyane, bituma nanjye dushobora kugira imbaraga zo guhora mbashakira ibintu byiza, ibintu bidabasaba ibintu bya mirenge, inshuti zanjye, ibintu bitabasaba guhora mwishakaho udufaranga, ugasanga twadufaranga two kurira umwana ishuri ugiye kudushora mu bworozi, usange n'umusaruro ugiye kuvamo ntabwo hagiye kuvamo nayaruzuye Minerivare. Umva njyewe hano kwa Cyomoro Vet TV, wowe undebye ari ubwa mbere, niyo televiziyo ushobora gufungura ukabasha kureba uburyo wakora ubworozi cyangwa uburyo wakora umushinga mu buryo bukoroheye kandi nta mafaranga menshi waspendinze. Icyo tuba dukora twebwe tugerageza kubwira abantu ngo bakure amaboko mu mifuka, tukabatinyura ibyo bari bazi ko bimeze nk'ibintu biteye ubwoba, ibyo bari bazi ko biteye mbega bifite ba nyirabyo, okay, bifite yenda ngo uriya ni umunyamafaranga ngo niwe wabishobora. No, hano kwa Cyomoro buri mwe wese yibona mu mushinga. Hano kwa Cyomoro inama ukeneye zose turazibagira, nta kurobanura ngo tuvuge ngo yarafite ngo uyu ntafite. No, hano kwa Cyomoro buri mwe wese mu mushinga yibonamo. Bakunzi bacu rero, uyu munsi ni agashya kadasanzwe mbazaniye, ariko buretse gato mbere yo kukavuga kambanze niyamamarize. Ndi veterineri wabiherewe uburenganzira kandi ufite ibyangombwa wabyize, kandi ni ukuri umuhamagaye cyangwa umpamagaye nkukorera umushinga, nkwigira umushinga neza, umushinga nkawunonosora nkawushyira kuri gahunda, asigaye wanabishaka nkanawugutangirira nkanawugukurikiranira, asigaye ukakira inyungu ku bwinshi. Si ibyo gusa kandi dukingira amatungo atandukanye. Mwaba mufite imbwa mu ngo zanyu zikaba zidakingiye, ese waba uzi fagitire bagukorera iyi mbwa yawe yari y'umuntu? Waba ubizi? Iyo waba ubizi wakabe warampamagaye nkaza nkagukingirira izo mbwa maze nkazisigira n'ibyangombwa biziranga. Si ibyo gusa, n'udupusi ndadukingira, inka ndazikingira, ingurube, mbega amatungo yose kiretse ikitari itungo ariko icyitwa ikinyabuzima cy'itungo ndagikurikirana, zaba ari zirwaye nkazivura. Mutugirire icyizere muduhamagara kuri iyo telefone. Si ibyo gusa kandi turanamamaza, wowe ukeneye ko twamamariza, uri umworozi, ugeze igihe cyo gusarura, ukeneye abakiriya ariko uri kubona abakiriya bataboneka, so duhamagare. Turabizi ko mu bworozi nta mafaranga abantu baba bitanya ko baba mwarashoye menshi, ushobora kuba ati mubwiye ngo anyamamarize yanca menshi. No, hano duca makeya
kugira ngo byibuze n'ibintu byawe ushaka ko tukwamamariza binagurwe, bive birangire, wongere utangire indi business, wongere utangire ari kuvuga ngo noneho nakuyemo igishoro gifatika. Rero ntabwo hano twabagora, twamamariza ku mafaranga make cyane. So rero uyu munsi agashya kadasanzwe tubazaniye, mwaba muzi akariko ntako muzi, ariko kubera ko mbakunda ngomba guhora mbahereza udushya tudasanzwe. Uyu munsi nari mbarimo ideni rikomeye cyane. Hari benshi bagiye bambwira ati watubara ukatubwira umumaro w'umunyu ku bworozi bw'inkoko. Umunyu buri muntu wese agora ambwira umunyu. Rero nkagenda mbura umwanya, cyangwa se ngasanga uwo munsi isomo mukwiriye nkaba ari ryo mbahereza. Murabizi ko umwarimu niwe ugenera abanyeshuri icyo ari bubigishe. Ariko uyu munsi noneho ni muze mutera agatebe, nje kukubwira umumaro w'umunyu ku bworozi bw'inkoko. Ese wari ubizi yuko umunyu ari ingirakamaro ku bworozi bw'inkoko, cyangwa ku buzima bw'inkoko, cyangwa ku buzima bw'ibiguruka? Niba utari ubizi, tera agatebe maze tubane. Mbere na mbere nababwira ko umunyu uwo ari wo wose, niyo wafata uyu munyu turya nta kibazo, uyu turya rwose, uyu ubuseye nkuko muri kuwubona, ni ukuvuga ngo uyu munyu ugira umumaro ukomeye, utuma haba kwiyongera kwa sodium mu buzima bw'ikiguruka se, cyangwa bw'inkoko, cyangwa se bw'aya matungo y'ibiguruka. Si ibyo gusa kandi itungo ryahawe uyu munyu ribasha kugira resistance ku ndwara, ntabwo ripfa kurwaragurika. Si ibyo gusa kandi uyu munyu iyo uwuhaye itungo, ntabwo inkoko ishobora gukura yirondereza. Oya, inkoko zikura vuba vuba. Ako kantu mwari mukazi? Ntako mwari muzi. Niyo mpamvu nari mbashaka kubahereza utuntu tukaba dushya muri mwebwe. Si ibyo gusa, umunyu utuma habaho kwiyongera k'umusaruro. Ni ukuvuga ngo igatera amagi menshi, kandi amagi menshi, sibyo, ni quantity and quality. Ubwo ni amagi menshi kandi arimo intungamubiri zuzuye, cyangwa amagi yuje ubuziranenge. So si ibyo gusa, umunyu iki ngiye kubabwira no ikintu kidasanzwe, ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo undi mumaro w'umunyu udasanzwe ni uko ugufasha kudisinfecta ahantu mu biraro by'inkoko. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu mujya kugura imiti yo gutera mu biraro kugira ngo twa dukoko dupfe, cyangwa kugira ngo hatazabonekamo utuntu twarito twose dushobora gutuma inkoko zirwaragurika. Icyo gihe rero ushobora kwisanga wenda umuti uraguhenze se, si ukuguhenda gusa, cyangwa se wenda aho bayicuruza ni kure yawe. Umva, uzakoresha umunyu. Tera agatebe, kuko ntabwo ndakubwira uburyo uwo munyu utunganyamo kugira ngo utangire kuwukoresha. Ibyo ndi kukubwira. Ikindi cyiza rero cy'umunyu iyo urimo kuwutera mu biraro, ni ukuvuga ngo mbere na mbere uri umworozi ugiye gutangira ubworozi bwawe. Hari video ndi kubategurira y'ukuntu utegura ikiraro kigiye kuzajyamo inkoko. Niyo mpamvu hangiye kubivugamo mbicagagura, kuko icyo kiganiro ndi kugitegura neza rwose. Mwebwe borozi mujye gutangira ubworozi, mukazajya mureba kino kiganiro kikabafasha. Si ibyo gusa kandi, ni ukuvuga ngo umunyu ushobora kuwufata ukawutegura mu buryo ngiye kukwereka, ukagenda uwutera mu nzu, okay, cyangwa se mu kiraro utegura kuzazanamo amatungo, ukawuteramo. Icyo gihe habaho gukontorora amabacteria, udukoko tumwe na tumwe ndetse twinshi twagateye uburwayi turapfa. Ni ukuvuga ngo iyo nzu y'ubworozi wateyemo uwo munyu nta matungo arwaragurika, kuko uba warayarinze ukayategurira ikiraro mbere y'igihe. Noneho mbabwira ukuntu ibi bintu bitegurwa. Nari ngiri kubabwira ibyiza by'umunyu, icyo bikora mu gihe wagize mu biraro, ikintu bikemura iyo wawuteye mu biraro.
si ibyo gusa kandi nari mbabwiye ko uyu munyu ari imiti wawifashisha nk'umuti wavura itungo ryawe. Ikindi si ibyo gusa, nanone kwa kundi uba usanga inkoko yawe n'ama infection, inkoko ikaba yabyimba amaso ukabona cyangwa amaso ari kurira, icyo gihe nawe uyu munyu ni umuti. Hari video nigeze kubakorera y'ukuntu wakwitabara mu gihe ubyutse mu gitondo kimwe ugasanga inkoko zawe zose zarambare, zabaye nk'imirambo cyangwa se zabaye weakness, okay, cyangwa zacitse intege cyane. Iyo video narayikoze babwira uburyo wakwitabara ukoresheje umunyu n'indimu. Iyo video rero ntago ariyo ngiye kongera kubagarira, ahubwo nuko ari utundi dushya tujya dushamikiyeho. Iyo video utarayireba wasubira inyuma ukayireba kuri Cyomoro Vete TV. Abakunzi ba Cyomoro Vete TV rero ushobora kwibaza ati noneho nabitegura gute? Ese uyu munyu nawutegura nte? Ese uyu muti, uyu munyu batera mu biraro byo nabitegura gute? Tugiye guhera ku bijyanye n'ibiryo, uko uzawushyira mu biryo cyangwa uko uzawuyihereza. Ni ukuvuga ngo muri toni y'ibiryo wavanze, amafu wavangiye inkoko nimwe hagomba kujyamo ibiro 5 by'umunyu. Muri kumva nshuti zanjye, niba ukoze ibiryo bihanye na kilogaramu n'ibiro 1000, ubwira ibiro 1000 ni toni imwe, uzashyiramo ibiro 5 by'iki by'umunyu. Icyo gihe inkoko zawe zizaguha umusaruro, zizatera neza, zizakura neza, ntizizarwaragurika, kandi nawe ubwawe uba urimo kuzikingira. Ikindi cya kabiri, nizere ko kujya no kuzigaba mu byumvishe. Noneho turaje dusanze, sibyo, dusanze ibyo gusanga inkoko zahwereye byo mwongeye murebe iyo video, ntabakopeza hano bigatuma mutayireba, kuko iyo murebye video zanjye muri benshi mba numva nishimye, bintera courage, bigatuma nkomeza mbavumburira n'utundi dushya twinshi cyane. So rero tugiye noneho kumenya ngo wenda wagiye aho wakaguriye uwo muti wo kwica, wo gukoresha usukura ibiraro, cyangwa se wica udukoko tumwe na tumwe two mu biraro. Usanze wenda ugiye kugura ni kure, cyangwa se usanze amafaranga ugura arenze ubushobozi bwawe kameme. Umva rero, tera agatebe ukaba uri kunota kwa subscribe, wambabaje nawe, Imana ntabwo yabyishimira. Kandi subscribe kuko ukomeje kuryoherwa n'iki kiganiro. Noneho ni ukuvuga ngo uragenda ugafata amazi meza asukuye. Ndi kubaha ingero y'ibintu bifatika. Fata litiro 20 z'amazi. Ushobora kuzisuka muri ya pompo umuntu akoresha yuhira imyaka, yuhira inyanya, murarizi automatic pump. N'uyifite nawe byaba byiza kurushaho, ariko utanayifite wakoresha uburyo ubona bukoroheye. Nurangiza ufate ikiro kimwe cy'umunyu ushyire muri ya mazi, uvange neza. Noneho biba karusho kurushaho ufite indimu. Muri za litiro 20 z'amazi ugomba kuzakoresha indimu 5. Za ndimu 5 agenda uzikamuriramo zose ushyiramo cya kiro cy'umunyu, uvangavange neza. Nshuti, ubivange neza. Nubona none utabasha gutandukanya amazi n'umunyu cyangwa amazi n'indimu, ubona byivanze neza, uzi ikintu uzakurikizaho? Uzahita ubishyira mu mugongo, uheka ya pompo yawe, utangira ugenda upiriza mu biraro. Upirize mu biraro, mu madirishya, upirizemo ku nkuta neza, si ku nkuta gusa, no muri plafo y'ikiraro, ukagenda unyanyagizamo, upirizamo neza ibikuta, ugapiriza mu biraro mo imbere, ugapirizamo ku buryo making sure yuko nta kanya na gato gasigaye katagezemo ayo mazi wateguye. Noneho si ibyo gusa,
tugiye kureba ukuntu noneho uzakoresha aya mazi arimo umunyu n'indimu ariko amatungo ari mu biraro. Ubwo hano twe tugiye twari tubikoze mbabwiye ni ukubikora igihe amatungo atarimo utegereje ko yongera kugarukamo. Yari arimo urayagurisha ararangira utegereje kuzana amandi, ibyo nabyo wabikora. So si ibyo gusa, noneho ugiye kubikora noneho harimo n'amatungo. Ushaka kuzibaza ngo ariko se kujya uko mbona inkoko zanjye ziri kurwaragurika, ubundi bunabikoraho iki, nakora iki? Ubusa sinayasohora ukareba ugasanga aho kuyafasha ntuhafite. None ngiye kukubwira uko uzabikora mu gihe amatungo yawe ari mu kiraro kandi ukajya mukadisinfecta n'amatungo arimo nta kibazo, kuko ndaje nkubwire n'umumaro wabyo wo kubikora amatungo arimo. Ariko abantu bagiye gutangira umushinga utazakora ekonomi kuvuga ngo ngo no ngo ngewe ngo nzabikora ari uko n'amatungo yajemo, ukanga kudisinfecta ikiraro kandi wirengagije ko ushobora kuzana amatungo agahita arwaraguka kubera ko ibyo bintu utigeze ubikurikiza neza. Bakunzi ba Cyomoro Vet TV, uzavanga ngo ruvanye n'ubundi ruhanye n'urwo nababwiye, ni yanjerekani y'amazi cyangwa se za litiro 20 z'amazi. Nurangiza ushyiremo indimu 5 cyangwa 6 muri y'amazi, ushyiremo ikiro cy'umunyu, nurangiza ubivange neza nkuko nari mbanje kubibabwira. Nurangiza ugende upuriza mu biraro. Uzi umumaro wabyo, aya mazi nagera ku nkoko yari igiye kurwara irahita izanzamuka ihinduke nzima. Aya mazi nagera ku nkoko irwaye irahita ihinduka nzima. Aya mazi nagera ku nkoko ubona yakonjereye hari ukuntu ujya ubyuka, mana yanjye we. Abantu borora inkoko ni ukuri baba bakwiye gusabirwa. Hari igihe gitondo kimwe ubyuka ugasanga inkoko zose zacitse intege ntiziri kurya. Ubwo kandi nazo zitegeka ko binuvuga ngo uko wazibonye zaramutse ntiziri buguha amagi, ugasanga niwo wabonaga umusaruro wa 75%, wisanze uwo munsi uri kuri 50%, 45% cyangwa se na 30%. Bibaho cyane. Icyo gihe rero bya bibabaje bikubayeho utarabashije kumenya izi techniques mba ngenda mbahereza. Uzajya upurizamo neza, nujya ku gakoko kadashaka gutambuka upirize muri rusange. Ntabwo bivuze ngo uzinjira ngo ukure ngo inkoko mu nzira ngo wowe ngo ubone ngo umwanya zitarimo gupirize. Oya, piriza nazo zizazigenda ziguhunga. Upirize bakunzi bacu. Ibyo bintu nubikora neza nkuko nkubwiye, ubworozi bwawe buzakuryohera. Byari byo hangura rwaza bya hato na hato. No kuvuga ngo niba usanzwe ufite ubworozi bw'inkoko, sibyo? Noneho ushobora kwibaza ngo mbese ni gihe kinabikora, ese nzarindiza inkoko zivemo, ese ni rimwe mu mwaka, ese rikangaye mu cyumweru, sibyo? Gerageza niba byibuze mu kwezi kumwe ukuramo isaso buri kwezi. Mu kwezi ibyo bikoramo byibuze rimwe. Ubwo no kuvuga ngo ushobora kureba ukavuga twenda mu byumweru 2 ndateramo amazi rimwe, cyangwa mu bindi byumweru 2. Ubwo mu kwezi ubikore 2. Wabikora rimwe, wabikora 2, byaba byiza kurushaho kugira ngo urusheho kugira ubwirinzi budasanzwe mu bworozi bw'inkoko bwawe. Nurangiza ubikore gutyo, ubipange gutyo. Hari nubwo isaso igushirana ukabona nutindura bya bindi zari zisanzwe ziriho, cyangwa se gutindura abanyarwanda murabyumva subura mwesera, cyangwa se reba ryasasa inkoko zisanzwe zifite ryashaje rishaje wabuzirindaho warikuraga wenda habaye impamvu urunaka ituma batarigwa, kandi uri kubona utegetswe gusohora ibyo saso. Uzi ikintu uzakora? Uzahita ukora ibyo nkubwiye, kuko bizagenda byice wa muhumuro mubi uba waje mu isaso, uba waje aho inkoko zigenda aho zirara. Ikindi microbe zizapfa, ahasigaye usange noneho iryo saso ushobora kurikuramo nyuma y'ibyumweru 2 cyangwa 3. Bakunzi banjye rero,
nizeye ko maje kubona ko hano kwa Cyomoro Vete tugenzwa n'ibyiza, tugenzwa n'ibyungura, tugenzwa n'ibyakura umunyarwandakazi mu bukene bikamugeza mu bukire. Rero byaba bibabaje utari kudushyigikira. Niba nukuri mudukunze cyangwa mukunda inyigisho zacu, mujye mudushyigikira mukanda subscribe please, ndabibibukije, mukande share, mujye mushyira mu magroupe mubamo, mushyire ku status WhatsApp cyangwa ku mbuga nkoranyambaga mukorana nazo, mutubabarire mu posting video zacu kugira ngo abantu bazikunde baze badusanga ari benshi, kuko twe dufite ubushobozi bwo kwigisha abantu benshi pe. Ubwo bushobozi turabufite. Kandi mbibutsa ngo ushobora kuba ufite ukenewe ubujyanama cyangwa se amahugurwa ku bijyanye n'ubworozi bw'inkoko cyangwa se n'ubworozi bw'amatungo muri rusange, mujya mwishyira hamwe, asigaye mumbwire muri nk'abantu byibuze 5 cyangwa 3, ndabafasha nkabahugura nta kibazo, kuko icyo gihe bizakorohera wowe uzishyura makeya, ariko iyo waje wenyine biraguhenda. Niyo mpamvu njya mbwira abantu mwumva bihenze nuko uba waje wenyine, ko mwifashe muri abantu bangahe wasanga n'ubundi mwishyuye nk'ay'umuntu umwe ari kwishyura, asigaye nkabafasha nkabahugura, mugatangira umushinga wanyu umva mufite ubuhanga n'ubumenyi, asigaye mugatumbajya mugafata zahabu kazashimira nyuma. So rero bakuzi ba Cyomoro Vete TV, ndabashimiye ko mwabanye nanjye, amahoro y'Imana n'abane namwe, ndabakunda cyane, ciao ciao.